Ndagusuhuje kandi nagushimira. Buriya iyo udukurikira uba uri umuntu w'umugabo. Tubibutsa ko iyi ni Bumbogo Real Estate. Tugerageza rero kubazanira imari ziri affordable, kuko twaje gusanga abantu benshi benshi cyane bikundira imari nini zigaragara, ubutaka bufatika bakoresha ku buryo ibikorwa byabo bihajya nta mbogamizi. Aha rero ngiye kukuzanira ubutaka bunini bufite square meter 8,000. Ni 8,000, bukaba bufite icyangombwa cyihariye kiriho 6,000 birengaho, ubundi buso bwuzuza 8,000 buri ku byangombwa bibiri, ariko ubutaka ni bumwe nyine, ni mu isambu imwe. Reka rero tubashimire, dushimire umuntu ugiye gukurikira iyi videwo kugeza igeze ku musozo, aho ari hose yigurira akantu, kuko araba abonye ubutaka bwiza kandi bunini budahenze. Aha miliyoni 23, nawe ubyumve, mu mujyi wa Kigali, akarere ko ni aka Gasabo, ubutaka buri ku muhanda, uraza ubu butaka turabuguha. Ni nk'uko nabibabwiye, tubazanira imari ziri affordable. Ni ahantu heza ku muhanda, harimo inzu igikomeye, ngira ngo turaza kuyigeraho muyirebe. Ni ahantu heza cyane, urabona harimo urutoki n'ibindi ushobora kuhateganyiriza byakunda, kuko ni ahantu umuntu yavuga ko atari habi cyane bitewe n'ibyo uri kuhateganyiriza. Reka tuvuge urugero, nk'ubu ngubu aha hantu uhazanye nk'amatungo, mumbabarire, kugira inama abakire ntago mbibona nk'ibintu byiza, kuko abakire bo bafite ukundi kuntu batekereza birenze twebwe tubaha imari, sibyo? Aha hantu bakihabona baba babonye ikintu bahateganyiriza, kuko njyewe akazi kanjye ni ukubereka imari, nkavuga bimwe mu bintu byakwihutirwa kuba wahakora, ariko ukihabona uba wabonye ikintu ushobora kuhakorera. Dore ngaha rero urabona ko ni imodoka ishobora kuza ikinjiramo. Ni ahantu heza, iyo nzu irimo niyo ifite n'ibikoni inyuma, kandi yo iri hafi n'umuhanda, ngira ngo mwabibonye. Aha hantu reka ndeke kuhavugaho byinshi, ubundi mbareke murebe aka kavidewo kugeza karangiye. Mujye muntera iyo nkunga, murebe akavidewo kugeza karangiye, bizajya bimfasha kuruta ibindi bintu byose. Ariko ube warakoze subscribe da, kuko ibyo byose bingirira umumaro kuko wakoze subscribe. Murakoze rero, turabashimiye, mugire ibihe byiza. Imari zo turuka mu murenge wa Bumbogo nakagaruka. Turabashimiye.